Twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Mr. Joy na TV nk'uko dusanzwe tubageza amakuru gatanu kuri gatanu. Reka amakuru yacu tuyahere mu gihugu cya Congo, kimwe nk'uko amakuru tugiye kubagezaho atari amakuru meza cyane, ari incamugongo. Ndetse aho iri joro ryakeye ngo ryaraye uwariraye, ni mu gihe kandi uwaciye uwo mugani mbanza yari yarawuciye yarabibonye neza. Kimwe nk'uko hakomeje kugenda hakomeza kugenda haboneka imbogamizi zikomeye cyane, ni mu gihe kandi ibi bintu biri kugenda bikorwa hirya no hino, biri kugenda byangiriza amahanga ndetse bikagenda abyica izina ribi. Ni mu gihe Sultani Makenga akomeje kugenda ayobora igisirikare cye akijyana ku murongo, akijyana mu mujyi wa Goma ndetse n'ibitwaro bikomeye cyane. Sultani Makenga akomeje kugenda yiyambaza amahanga yose, ndetse ubu ngubu aho bari kugenda bajyana ibimodoka bya gisirikare bikomeye cyane, ndetse perezida Tshisekedi noneho icyo bise kugira ubwoba, ubwoba akaba ari bwose, ndetse aho ari kuvuga ko afite kuba yareba nabi igihugu Makenga akakimufatana. Reka tubashe kuba twakwibanda kuri izi ndege ziri kugenda zoherezwa mu gihugu cya Congo, ndetse zifashishijwemo n'umutwe wa M23 kugira ngo ibashe kuba yaca agasuzuguro kuri perezida Tshisekedi di Echirombo. Ibi ngibi ni ibyagiye bivugwa kugeza hirya no hino, aho Congo irindimutse, noneho irarindimutse pe. Intwaro zikomeye cyane zoherejwe Goma Makenga akoze agashya kuri FARDC Sake byakaze. Kugeza kuri izi saa rero nuko no mu gace ka Sake nako kabashije kuba kakoherezwamo intwaro zikomeye cyane, aho bari kuvuga ko Sultani Makenga akomeje kugenda akora impinduka zikomeye cyane, umutwe wa M23 akaba ashaka kuwushyira kuwikosora cyangwa se akawushyira ku murongo, akabasha kuba yaca agasuzuguro kari kuri perezida Tshisekedi Tshilombo. Reka tunyarukire muri uyu mujyi wa Goma, aho bikomeje kugenda bivugwa ko perezida Tshisekedi ibyo arimo agenda yikora byose yari arimo yifashisha intwaro yari yarabashije guhabwa n'ibihugu bimwe na bimwe bitandukanye, ariko intwaro zikaba ziri kugenda zimucika cyangwa se bamwe bamufatira imyanzuro itari myiza cyane. Reka tubashe kuba twababwira ko ibintu bikomeje kugenda biba agaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba. Nababwiye ko njyewe buri kimwe cyose nzajya nyibagerezaho ku gihe, yuko mari kubw'imbaraga zanyu ntago mari kubw'imbaraga zanjye. Reka tubashe kuba twasoma aka gatangazo gakomeye cyane, ndetse aka gatangazo kerekeye ku gisirikare gikomeye cyane cya FARDC gikomeje kugenda kigwana mu buryo butari bwiza cyane, mu nzira zitari nziza cyane. Masisi, ibintu byaje gukomera. Ihuriro y'ingabo za leta ya Congo zirarira ayo kwarika nyuma y'uko M23 izifatanye utundi duce twishe cyane. Ese koko igisirikare cya FARDC nimba kizi kurwana, ntabwo mbizi, mwokagira Imana mwe namwe mujye mumfasha gusobanura. Nduzi ko nababwiye koko mari kubw'imbaraga zanyu. Aho rero igisirikare cya Burundi cyabashije kuba cyakwifatanya n'igisirikare cya FARDC, ariko byose bikaza kuba iby'ubusa, ahubwo ingabo za FARDC zikaba zirimo zitakamba ndetse zinavuga ibintu bikomeye cyane, zivuga ko batangiye kugenda babafatana duce tumwe na tumwe mu buryo butari bwiza cyane. Ni mu gihe kandi FARDC yabashije kuba yava muri utwo duce igahunga, aho ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rw'ubutegetsi bwa perezida Felix Tshisekedi Tshilombo riri mu marira ameshi cyane, nyuma yo kwamburwa utundi duce two muri teritwari ya Masisi turenga tune.
emu makumyabiri na gatatu ikomeje kurwana kandi ifite imbaraga zidasanzwe. Urumva ko nimba imaze gufata uduce turenga tune, ni ibintu byinshi cyane, ni ibintu byinshi cyane, ni ibintu byiza cyane. Igisirikare cya FARDC urumva kuko kiri kugenda gihunga mu buryo butari bwiza cyane, kirababaye cyane. Ni mu mirwano yabaye ku munsi w'ejo hashize tariki 12 Gicurasi 2024, aho yari ihanganishije emu 23 n'ihuriro ry'ingabo za RDC, ndetse zikaba zishaka kuba zarwanirira ubutegetsi bwa perezida Tshisekedi Tshilombo, ariko zikaba zikomeje kugenda zitsindwa mu buryo butari bwiza cyane kuri perezida Tshisekedi. Ikaba yarasize abo ku ruhande rwa leta ya Kinshasa bambuwe uduce dutanu, nk'uko amakuru aturuka mu baturiye ibyo bice abivugwa. Ni ibintu bikomeye cyane nyine, nimba ari ukuva ko uduce batangiye kugenda batudufatana mu buryo butari bwiza cyane. Emu 23 ni umutwe, ntabwo ari ingabo z'igihugu zitangiye kugenda zikora agashya gakomeye. Ni ibintu rero birenze ukwemera, n'ibintu utabasha kwiyumvishamo kugeza na n'izi saha, aho bashaka guca agasuzuguro bivuye inyuma ndetse bakanivugana n'umwanzi. Na kintu na bintu byinshi cyane, ariko ibi ngibi bikaba biri kugenda bisuzumwa cyangwa se binatestingwa, bikavugwa ati se perezida Tshisekedi ko akomeje kugenda agaragaza imbaraga kandi ntazo afite, ubwo bizagenda bite? Bagashaka iherezo ryabyo bakaribura. Njye nababwiye ko rero mwebwe nta kindi musabwa usibye gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiwe gukanda kuri ka kazogera. Nababwiye koko mari kubw'imbaraga zanyu, ntabwo mari kubw'imbaraga zanjye. Ni mu gihe kandi ubu tugiye kwerekeza kuri izi ndege turimo tureba kuri iyi shusho, ni indege zikomeje kugenda zikora amateka akomeye cyane. Kumva ko perezida Tshisekedi noneho atangiye kugenda agaragaza ko yatsinzwe, ndetse akanavuga ko agomba kuba yakwiyambaza amahanga akagira icyo akora. Ibi ngibi ni byajya bivugwa hirya no hino, kumva ko buri muturage wese yabashije kuba yahohoterwa, ndetse bikaza kugirwamo na perezida Tshisekedi Tshilombo, agashaka kugaragaza amarangamutima atari meza cyane kugeza na n'izi saha, aho igihugu cyakomeje kugenda kigwa mu bukene burenze ukwemera. Ni ibintu bibabaje, ni n'ibintu binateye agahinda, ni n'ibintu utanabasha kwiyumvishamo. Kumva ko buri muntu wese yakagombye kugenda ateshwa agaciro mu buryo butari bwiza cyane, ni ibintu bibabaje cyane by the way. Ariko njye ndizera ko byanze bikunze mu makuru dufite nuko perezida Tshisekedi ari inama agiye gukoresha ikomeye cyane, akaba agiye kuyikoresha rero akaba agiye kuyikoresha muri kiriya gihugu cya Congo n'ubundi mu gace k'umujyi wa Goma. Iyo nama ikaba yihutirwa cyane. Muri bamwe rero bagiye bavuga ko mu babigizemo uruhare, ngo nawe yaba yarabigizemo uruhare mu buryo butari bwiza cyane. Ibi ngibi rero bikaba bivuga ko abaturage bamwiteguye no kumubaza ibibazo byinshi cyane, bimwe birenze ukwemera, nubwo bimwe na bimwe bitigeze bihabwa agaciro. Reka dukomeze dusome iri tangazo. Iyi nkuru ivuga ko ahagana ku mugoroba wo kuri iki cyumweru aribwo M23 yabashije kwirukana ihuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu duce two muri groupement ya Kibabi no muri teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, aritwo Cugi, Kinigi, Nyakigano, Kawere na Nkongwe. Utu duce rero twose nutwo emu yagiye yigarurira mu buryo bwiza cyane rwose, nakwiri gushidikanyaho kumva ko Kinigi yahafashe na gitangaza kirimo, kumva ko Kinigi nayo yafashwe na gitangaza kirimo, kumva ko Nyakigano yafashwe nacyo na gitangaza kirimo. Ni ibintu byiza cyane, ni n'ibintu
binashimishije nk'uko abaturage bo muri ibyo bice babisobanura. Babwiye umunyamakuru ko iyi mirwano itari ikomeye, ahubwo ko ihuriro ry'ingabo za guverinoma ya Kinshasa aribo bivanaga muri ibi bice kubera byari bizengurutswe n'abagwanyi ba M23. Ariko mana yanjye, M23 rero buriya ifite n'ubudahangarwa bwinshi cyane. Yuko ndizera ko ibibazo duce dutanu twose yabashije kuba yafata, yamara kudufata abasirikare kugira ngo babashe kuba bagwana nabo, bakava muri utwo duce bakagenda bakimuka bakajya ahandi. Ni ibintu birenze, ni n'ibintu utanapfa no kwiyumvishamo. Ni ibintu sinzi uburyo umuntu yabivuga. Ibi bice byaje gufatwa na M23 mu masaha y'umugoroba mu bitero bikaze byari byabereye mu bice byo muri Cheferie y'abashari, aho ni muri Emati na Kivuye. Aha ngaha muri Nakivuye ni ahantu umuntu atajya apfa gukinisha cyane, ni ahantu hakunda kuba imirwano bitewe n'uko nta kindi baba barwanirira, ni abaturage n'iki byose. Dore ko bakunzi ba Mr. Joinder, dore ko akaryoshye kukadahora mu itama, reka duse nk'aho tusoreza hano. Mwebwe nta kindi musabwa usibye gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiwe gukanda kuri ka kazu ryanjye. Nababwiye koko mari kubw'imbaraga zanyu, nago mari kubw'imbaraga zanjye bwana mwokabyaramwe. Murakoze cyane rero, reka dusoreze hano. Muramuka mudushaka, mwaduhamagara kuri 0788444046, aho ngaho watwandikira kuri WhatsApp tukaba twagusubiza.